ubwambere ugeza nimo ninjiye mu cyumba cyawe turimo kumvikana mama ndahasanga imiti ya buri kwezi niko bimeze aka kanya ngigeramo ndabona bari bahagurukije imyuka mibi ifatiranyamo n'iyi ndwara diabete ni diabete asete keboyas ariko mwaje gusenga muri aya materaniro Hallelujah. Hallelujah. Tela seneporia anafa ederisa ketera ngese kwiyi diabete bawo ububasha bwo kwirukana diabete mu mubiri wa Hallelujah. Waruzi ko uyu mwanya tuvugana Imana irimo gukuramo diabete uko tuvugana diabete irimo gusezererwa kandi Imana ya Isirayeli igitumisha Imana igukiziya diabete irambye ngo n'umutima mwizugira Imana ivuganye nanje irambwira ngo umwana wese umufata ngo wawe mama nico gitumisha Imana ya Isirayeli ikurupo ku buzima bwawe igatene basaketra ya zomangaya wazamuya haleluya Hallelujah. wowe mwasanye mbonye umuntu afata ubuzima bwaravuga ngo uzapfa udatunzwe n'umugabo nta mugabo ufite ndawe ndabona uyu muntu amaze gukora ibi bintu yahise afata isekuro ndabona yandikamo 3 aravuga ngo uzana twite zivamo ariko tenepa nestitarabo ndabona wigeze uvaminda ivamo ndandabitega ko nimwe yaba ariko turi mwaya materaniro ngugo negise ni pogare y'umugabo yego ariko wazamuye haleluya Yesu yamamare werisa uwaguteretaga byapfaga utazi ikibyisha ibintu byose byagendaga bikanga ndi mwaya materaniro Imana ngorerana nayo bashakaga kuzabyarira iwanyu bari baragucometsemo imbaraga mbi yahitaga isikuramo noneho njyewe ngo umuhanuzi ndabwo uri bubyarira iwanyu aho kugomba kuja kubyarira ku mugabo haleluya wazamuye haleluya